Chloe, I did it. You didn't do anything. Gusa undi kukibona abaye ikigoryi Chloe. Kuki ntakumviye ngenda nyikuremo. Ni gute muri iyi viziyo injiji nkanjye nifata nkatwara inda? Chloe nawe mbwira. Ni gute nakifata nkatwara inda igikobwa kingana nkanjye? None inda ntanateganije. What I was even thinking. Wanjije ubundi we kuki utakomeje kumatiriza ngenda nyikuremo. Chloe nagombaga kuba naravanyemo inota. None reba mama wanjye arapfuye. Chloe, mama wanjye arapfuye. I feel like it's me who killed my mom. Chloe, kubera icyizere mama wanjye yaramfite akimara kumva. Best gabanya kwituka, gabanya kwitunganya. Kuko ujya gufata uno mwanzuro wari wabanje kutekerezaho neza. Chloe, kandi ujya gufata uno mwanzuro ntabwo wari uzi ko ibintu byose bizaba byiza cyane. Chloe, ntabwo gupfa kwa mama wanjye byarimo. Ntabwo nigeze ntekereza ko mama wanjye ashobora gupfa. Chloe, ni njye wiciye mama wanjye, ni njye wamwiciye ubwanjye. Ntabwo uje gukomeza. Uko niko kuri. Uzahore mu buzima bwawe bwose wibuka ko ari wowe wahitanye nyoko. Aho ugenda hose ujye ubigendana ko ari wowe umwambuye ubuzima bwe. Papa, mbabarira papa. Amakosa yose ni ayawe. Umugore wanjye apfuye kubera wowe. Niba nicyo kinyendaro cyawe ntabwo nzigira mbaho umwanya mu nzu yanjye ndakumva ubuzima bwanjye. Ikiruta byose ni uko so kubyara umushyize muri gereza. Kuko yiguteye ndamukindura. Ndamuniga mpaka amaso we mucyo ugashyira mu mboneye. Ako papa nawe gabanya ibyo birahagije. Wabuze umufasha wawe ariko nawe yabuze umubyeyi we. Ntabwo ukurikiza abashyano. Ntukivange mu ntambara z'imiryango we. Dore ko nawe yishuti mbi. Iyo uza kuwukunda inshuti yawe uba waramugiye inama agafunga aya maguru. Papa, ndakwingize mbabarira. Papa, mbabarira. Ntuzongere no gutekereza kumpamagara mu buzima bwawe bwose usigaje kuri iyi si. Sindi so. Ndaricuza kuba narabyaye. Papa, ndakwingize. Ntujya guhumeka umwuka ukumva. Umwuka uri guhumeka ari buzima izina ryanjye. Ntukawusohore. Kuko sinyiri so. Papa, ndakwinginze mbabarira papa. Papa, mbabarira ndagukeneye kuruta ikindi gihe cyose nagukeneye mu buzima bwanjye. Papa, mbabarira ndakwinginze. Papa, nta kintu na kimwe nakora nagufite. Papa, mbabarira. Urabizi ko ari wowe nshuti yanjye kuva na kera mu bwana. Ndakwinginze nkoresha ikintu cyose ushaka. Papa, ntushaka unkubite. Papa, ariko winca mu bana bawe papa. Mbabarira winererana ndakwinginze. Papa, ndakwinginze mbabarira papa, mbabarira. Ukibuke. Basi ntabwo nzongera kukwita papa. Kamanzi, mbabarira. Winkura mu bana bose wabyaye papa. Nta kintu kimwe nakora nagufite ndakwinginze. Papa, mbabarira ndagukeneye. Ndakwinginze. Papa, ndakwinginze mbabarira ndagukeneye. Akagahinda untendesha kayiko uzagapfana. Ukibuka agahinda wanteye nimba wanteye wakirumbo. Papa, mbabarira ndakwinginze papa. I'm pushing the dog on the chain. I'm running up stones on the edge of the bank. Rally the troops for another fight. I sing this softly to
myself. I sing this softly to myself. I'm buried beneath the sand. There's no way to speak or reach out my hand. Watching the paper slowly unfold, bracing for news that I can't bear to hold. While I'm singing this song to myself, I sing this softly to myself. Tore up my jeans on the fence. This iron road I cannot bend, but my walking is lighter when I walk with a friend. I sing this softly to myself. I sing this softly to myself. Ikindi gitondo mwana wanjye, ikibondo cyanjye, kugeza umunsi nzahura nawe nkakubona nkaguterura mu biganza byanjye. Ikibondo cyanjye ni wowe umereza icyizere cyo gukomeza kurwana n'ubuzima. Nubizi mwana wanjye, ikintu cyose nzagikora ku bwawe, ko kizaba kingoye kose nzagikora. Just for you my baby. ndagafashe uretse fuck gambi washaka arancitse kandi nari nayabariye kweri maze rero umuhambirwa wagira ngo barimo kumva umuntu wagira ngo no kureba umuntu ko agiye kumurangiza yarangiza kanongera ko rimwe kanongera ngerageza amafaranga yanjye papa. Amafaranga yanjye nakubuze kwita gucyo nyoko ariko ubundi abaye iki kubyusa usakuriza abantu muri iki gitondo. Papa niwe wankoreye amafaranga. Kamanzi njye nakoze nasindi siko ngewe. Ariko papa koko gute ufata amafaranga mba navunikiye byezanga nawo bizi ukajyana mu nzoga n'itabi. Papa wasubiye mu kadege. Ko papa waretse urusimbi koko. Mbwira Satani gutije imbaraga zo kumvugisha umubwire ko nahiye. Ikindi kandi nyangubutse yuko nta burenganzira bw'icyo ufite kuri njye wowe. Papa basi ngenda byemeye nkorera icyo ushaka cyose ariko ndakwinginze papa basongera ubu mugabo wahoze uriwe papa. Akazi kawe kose warakaretse, imitungo yacu yose wayimariye mu rusimbi mwitabi mu biyobyabwenge byose. Papa akazi kose ndemera nkagakora nkirwa nkoropera abantu bancunaguza kugira ngo mbone amafaranga n'amafaranga yose make mbonye ukajyana mu biyobyabwenge. Ubizi neza ko ibintu byose muri urugari nge biri ku mutwe. Papa ngomba kwishyura inzu, guhaha, kugura umuriro n'amazi n'ibiki byose. Utirengagije nani n'umwana wawe ngomba kwishyura minerivare. Papa basi ngiye mbabara ndananiwe ndakwinginze nduhura. Nuko barusogongera sha. Jumwa gake utazabumura vuba sha. Wewe nyanyirije ubuzima wishe nyoko, urakeka ibi araho bihure n'ikiguzi ugomba kunyishyura wowe. Siko nta rusoni ugira. Bibu bwa mbere n'ubwa nyuma wigira inzira karengane mu maso yanjye. Wina kuna kabaye narakubyaye ubundi. Wakabaye warapfuye apana nyoko.
Boss, nganyuma na nyuma amahanga arakurutse se. Ngambwira ukuntu uri indege iraguruka umutima ugwa mu gitereko. Aho ngiye njya mbona abakire nta nubwo bamugira. Akaba baravuze ngo umuntu afite amafaranga ngiye umuntu afite amafaranga nubwo baburagenda. Nanjye ni nyina buriya. Zashije ubwo banje mugisha umukobwa umutima utari mu kwaha. Boss naribagirwa navuganye na Clarissa umukobwa wari ahepfo. Bera ngo umutima uransimbuka. Wari wavugisha umuntu ukumva akuye karamanutse mu mugongo no mu gahati kagashoka. Akwakure kubundi kabanza ukajya mu nzu. Akibyo nabikora nyuma. Ngahambwira rero kunasigaye gukundana n'abazungu kuko ntago wakatira bari abakobwa bose utategereje umuzungu. Ngiye kanzu mukakana nabwiye wa mujama. Ngiye Imana nkubisa gasura nkako kawe n'udufaranga nk'utwo ufite. Kigali yose yakumva umudiho wanjye. Ibyana byose byarana inda yanjye. Ndakwirukanye. Ngwiki? Bose nukwinda kunyinzura umwana mwiza nakuri umuntu mwiza Imana iragukunda. Ibaze ko yagukunze kiri urusoro. Nabirabye umunwa byo nubyiteho ntako nawe ugira ngo ujye uvuga ibureba ariko byaranze. Tuzo wa munwa. Nukuri nyakubaho nushaka mwati bice 150. Ariko rwose mbabarire. Reka bura mfite ikibazo nateye umukobwa inda ibaze nonyirukana nkabura akazi. Umwana wanjye n'umugore wanjye bazabaho nabi kandi simbishaka. Se wabyishimira boss mwiza? Ubwo nubuhe ni wambo cyagiye cyangwa nubundi cyashye. Ako wasanga ari nk'uwijana kuko ibyo bintu ni ikintu uhora uvuga buri gihe ukoze amafoto ushaka ko batakwirukana. Nabujanda kwingenze mvugira atanyirukana. Ibaze ko niyo kanone ariko kigira ngo atanafunga Imana atuzaniye. None niba utari busekereke ntaye basina n'uguri gusubiza impanga yawe. Impanga yawe utanirwira uza no gufata no kuri airport, eh? Come on. Like I told you on the phone, nagombaga kuruka ko mfite akazi mu kanya. Cyangwa mbwa nuko wageze amahoro. Kuko se naguri bunzoze. Ese musuza uduha impano Ziba nawe. Ndabyemeye muri impanga. Hako ikintu kimwagikuye ubundi. Ajyana ngo sinjye wagerageje ku kibuga. Genda werezwa uruntu rw'urugabo. Kende jya kuzana ibindi bintu byasigaye mu modoka, sibyo? Tuzazira mu wawe. Come here. I missed you. I missed you too. Hako ndabona bitarakubujije kwiriruka byibuha ndabona usa n'umugaburira inkumi. Ntukajye mukina n'ibiryo. Nigeze mbwira ko ntugenda bizanarira kurya. Akantu ko kwambara completes. Ugatekereje gute ko ngiye Brussels rwose nta complete ajya muri garde-robe. Ugira ngo uze nambara iki cyoroshye n'ubu buzima bwo kiruga mu ndege ushaka kunsunikira. Bruce bivuga gutyo. Kurabizi ko hagati yanjye nawe umwe muri twebwe agomba kubikora. Kandi singiye kuko nawe urabizi. Kuri uwo muganga nge nk'abandi imbura muko ni kugiye kuvuga yego. Nagaru kuri imbura mukora. Akubyibizo ufite nose ku kintu cy'ubwubatsi. Kuko urabizi ko tutarutwara. Zihangona ngo ni famille uzarutwara. I know. Kandi jyana abaza papa na mama. Ko cyari icyifuzo cyabo cya nyuma yuko twazuse ikivu cyabo. Ndakomereza aho bagereje. Exactly. Uziciro bisaba. Siko binsaba ko mfite umugore kandi urabizi neza yuko ngiye rwose nta bintu byo gushaka. Nta gahunda nyifitiye kabisa. Aho ngaho nta kibazo na kimwe kirimo. Nabitekerejeho naranabikemuye. Meaning? Iris. Iris, what about her? Iris naramuvugishije. Azaza mu cyumweru gitahana. Ngwiki? Dore niko cyutabanje no kubimbwiraho basi. Iyi niyo mpamvu. Nge nari mbizi ko yitwara gutya. Kana kintu kimwe ubikoreho. Okay, ahubwo tangira wiga ukuntu uzitwara kuri amukobwa ugukunda. Utazatuma hindura ibitekerezo nyuma kumara iminsi hano. Noneho iminsi? Turabivuga nawe ugarutse nakerereho. And welcome back again.
Dorian, ibi ntabwo wabinkora. Utangiye kumfata nk'undi mwana wawe kandi ntabwo mbikunda. I'm not your son, I'm your twin. Okay? I came out before you, so technically ndakuruta. Nagufatira umwanzuro kandi mbona ugukwiriye. Dorian, it's just 2 minutes. Just 2. You have to think better than you. Ikintu cyo nina cyose umpamagare, okay? Love you. I said I love you. I love you too, bitch. Bye, okay. Baby. Hey, Nana. Wamagana ngiye guhamagara. What the heck, Nana? Baby, are you okay? How could you be kunkanga, baby? I got a lot and I have something to say right now. So, urambwira cyangwa mbanze? Okay. Nanjye ibintu nashaka kukubwira ariko nta kibazo wabanza. Okay. Niba ari kubishaka, Nana, ushaka ko dutandukana. I mean, we are not working. Nana? Nana, are you there? Nana? Excuse me? Wait, wari uri kurira? Nyakubahwa, hari ikintu mushaka ko mbafasha ngo nyikore? No, nari nkubajije ikibazo. No, sir. Oh. So you're one of these stubborn girls? I don't understand. No, it's me who don't understand. But unfortunately, I'm gonna figure it out on my own. But well, ntago bikunze kubaho ko umuntu yabona umukozi wo mu rugo uvuga ururimi rurenze rumwe. Ntibifate nko gusuzugura cyangwa se kugutesha agaciro, but your accent is not worthy being a maid. Boss, njya akazi kose uko kaba kameze kose, as long as kantunze, kugakora ntacyo biba bintwaye. So you are a hard-working woman, eh? Guilty charged. Nyakubahwa, sinzi niba nakomeza ibyo nari ndi gukora. Murakoze. Is it about boys? Mu byubahiro byose mbagomba nyakubahwa, sinzi niba
mwandika nkakomeza akazi nandi gukora. Nzi kuba rwiza cyane iyo ugiye kuryama shapeti. Ikintu cyose uri buvuge ntari bucyemerera. Come on. Let's go mukunzi igihe nyine ufite right now. Okay. After Dev. Ubwo ujye utuza nkutomagize. Sibyo my love. I know you. Ngaho ubwisha ku ntego umbwira icyo ushaka. Uriya mukobwa nta kintu na kimwe kiri buhinduke. Umusibeje azaza kandi umurana aramuvugishije. Sibyo? Gusa mwebwe nimuzakundane. Nako yamaze no kugukunda. Ako nyine we ntuzamukunde. Nako mushaka muzakundane. Gusa ikintu nshaka kubasaba ni kimwe. Iriya company muzayigumane. Kuko njye ntawe nshaka imvune za data ziribwa na Rwanda. Dorian, I'm not talking about Iris. Nana, right? Ikintu nshaka kubaza kuri uriya mukobwa. Ibikizo. And why would you want to talk about my maid? Ibikizo Rwanda bigusubiza none hari ariko wayira bitegereje. Kubera icyo ngo arimo gukora hano. Kubera ko akeneye akazi. Ikibazo ni ubugoryi. Ushaka ikindi kibazo rutwe. No, how English kuntu nirwo arimo kurira hariya. Dore ntago ari ibintu by'iwacu badutoje. Gufatirana umuntu ngo nuko ari mu bibazo ukamugira imbata kuriya. That's not us. Uriya mukobwa ukomeza kumwita uriya mukobwa afite izina kandi urarizi. Okay, relax. Nana, right? Ngaho vuga. Inshuti yanjye dukorana niyo yamumpaye. Somehow aziranye n'inshuti yiwe. Njye ntabwo nashaka ko akora hano. Ako nyine maze kumva inkuru ye biranana kumakani. Mumbare ko ntabwo byakunda. Ejo bundi ndabiraje igaragara akazi gatangiye kakunanira. Kurawe urabizi neza ko nta mubyeyi utwite ugomba gukora akazi. Cyane cyane none akanga kamuri gusaba. Ndabizi sho gusa nyine nawe nta yandi mahitamo afite. Mama wanjye n'ubundi umukozi uri gushaka no guteka no gukora amasuku gusa kandi ntabwo bigoye pe ntabikora basi nzajya nakora nataha mu rugo ariko umfashe wenda mu gihe narabona ikindi kintu cyo gukora mbe ndahangaha ndakwinginze n'ukuri uzampemba amafaranga yose ushaka. Dori, look, wari kuba waramufashije mu bundi buryo cyangwa se ukanamuhereza amafaranga cyane ko umaze kumva inkuru ye mpana kuza kumugira akaryasanga asisi. That's not us again. Sura kumva ntarabigerageje. Akura mwana w'umukobwa nta n'igiceri na kimwe yakemera atavunikiye. Kandi nakaza gakora neza. Rero byarananiye kumwirukana. Damn, that's strange though. Ariko se kumaze iminsi numva ubundi ngo ntago umucana waka. Ushishikajwe nawe gute? Kugira ntago bingira inyamaswa. Kuba twiga dushonda nangaha nanjye ndi umuntu at the end of the day. Uramukunda? Shut the fuck up. Ndamukunda. Izi ntago azafimeza abahinde ngo umukobwa yahonze ngahungira mu ngasangamo ngo intwari yitimo kimuri ibibazo byose. Ariko umva. So what? So why? Hakundi ntiwavuze ngo iminota 2 bavutse imbere yanjye ngo uvuze icyo nekereza. Sabwo nawe impamvu yerekwe. Urumva ramenye icyo utekereza? Good night, my beautiful bitch. Okay, that's great.
Give my fucking phone. gusa nk'uyu amasaha uracyariye papa. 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 Bamwishe umugore wanjye. Papa ndabibona. Wowe nicyo cyana ntabwo icyo cyana kigomba kuvukira muri iyo nzira. Papa ndimo ndabibona ko unaniwe cyane. Wowe nacyo ndabanga niwe mwanyiciye umugore, waramwishe umugore wanjye. Papa ndabibona ko unaniwe ariko nanagutegereje ngo dusangire. Icyo cyana ntabwo kizakurira mu nzu yanjye. Wowe nacyo ndabanga, niwe mwanyiciye umugore, si wowe mwatumye umugore wanjye apfa. Kuko nabukundaga byonyine nkumva ko ari wewe sheba ryanjye, nkumva ko ari we mukobwa nirata umwani ngo narabyaye, none dore ibyo wakoreye. Bonjour papa. Nari ndimo ngutegura agasosi ngo ndi kukagufasha yohango varamukanye. Numvisha ngo n'imbuto zirafasha cyane. Nose waramutse gute? Urakeka nje hano kugira ngo dukine imikino ya papa n'umukobwa we babanye neza? Oya. Nanjye nuko nabikekaga. Amafaranga nagusabye ari he? Papa akazi kanjye nkurura kaza. Ntabwo ayo mafaranga wansabye byose nahita nyabona aka kanya. Urabizi ko n'udufaranga duke nsaguye ku mafagitire y'ahangari we ntohereza twose. Ese ndi ndashima nicyo cyo kuvuga? Oya. Wamaye buri kimwe cyose nuko nashima nicyo cyatse kuvuga, sibyo? Ndabeshya? Uyo papa ntabwo ari Ntunyegere. Papa ntabwo ariko nshatse kuvuga. Udatuma kumwe nicyo cyana cyawe. Cyangwa mwese mbicana. Okay. Basi mbabara niba nkurakaje. Papa amafaranga wansabye ndagerageza nyashaka nyaguhereza. Ariko mbere yuko nyaguha nanjye ndashaka kubanza kugusaba ikintu kimwe. Rogotwa. Papa ndashaka kumbwira ikintu amafaranga ugiye kuyakoresha. Basi reka nizere ko utagiye kuyajyana mu rusimbi cyangwa ngo ujye kwishyura amadeni wafashemo inzoga. Mbabarira. Urakeka umaze kubyimba bingana iki ku buryo umbwira ibintu byose wishakiye? Okay, papa basi mbabarira. Imyaka yose nagutunze ngo buri kimwe cyose uragenda ujya mu bagabo ujya gutandaraza amaguru, no nase w'iki cyane utwite ntumuzi bitume mama wawe apfa. Urakeka umaze iki mu buzima bwanjye wowe? Ndi umukobwa wawe. Ziba. Umukobwa wanjye ni umwe gusa. Umukobwa wanjye ni Nina.
wagiye kwiga kugira ngo ameshe shema. Hapana wewe wagiye gushaka digi z'ubusambanyi mu nzu yanjye. Basire kuri cyuma papa. Ni wowe ugifasha ariko kandi uri mukuru ndibaza kubyumva. Papa mbabarira. Ntuzongeye kunshanuka. Bonjour. wageze hano gute? Winjiye mu cyumba cyanjye gute? Wow. As I expected. You haven't changed at all. You're still pushing me away. Well, news flash. Ungu na nzajya. Darwin again. I need to talk to her. Nta muntu hari. Ungu ni njye nawe twenyine. Nacyo ngiye mfite kuganira nawe Iris. Sundi kuki wabyemeye? Bakwiye baramuhakaniye. Haguze gukomeje. Urumva ari impamvu yari gutuma nanga deal irimo ibiceri n'umusore nkunda. Amahanga uzi ko yaguhanze koko. Njye ntabwo twabana Iris. Arabizi ko ntabwo ngukunda. Yo. Mwibutsa ko ari wowe nyine. Intense. Indamukana nabanye nawe. Yose nzaba nkoresheje kugira ngo nibonere icyo nshaka. Soko nzaba mbyishimiye, soko ntabwo nzanaguhereza ibyo ushaka nawe. Kuko urabizi njye ntabwo uri umugabo ndiwe. Oh, it's okay. Njye ntacyo bintwaye. As long as you're in my life. I'm gonna do everything to dump you after I get what I want. I'm ready. What? I'm ready. Yeah, I am. That is gihe kizajya kugera nawe waramaze kumuntu. Ndabyizeye. You're very stupid. Rega ari ngombwa kubinyibutsa reka da. Gusa ikiza nuko ari byo gushaka mu muryango w'abaganga. Ubwo ngubwo muzamvuza. Nambaraga mfiteze kubika amanga nawe kino gitondo kanigere dushe. Ugira uvuze twatakira mere mu gitondo umugabo mwiza. I've been cynical, oh so cynical. Never thought somebody could save me from another fall, from another scar. But I'm all healed up, standing steady. I couldn't see colors, it was all in gray, till you showed me every shade. Now I feel like summer on a rainy day, like there's nothing left in my way. So if I ever lose my mind, I'll be fine, 'cause you're my silver lining. And if my world comes crashing down, I'll be fine, 'cause you're my silver lining. Yeah, you shine. Bonjour papa. Nari ndimo gutegura agasosi ngo ndeke kagufasha iyo hangover waramukanye. Numvisha ngo n'imbuto zirafasha cyane. Nese waramutse gute? Urakeka nje hano kugira ngo dukine imikino papa n'umukobwa we babanye neza. I'm alright again, like a child again. Now the universe is a wonder. I don't care where we go, don't care what we do, as long as you're with me and I'm with you. I'm sorry, nilikwambanje gukomanga. Nanje kwicara ngaha nduhukaho gato ariko nimshaka wambwira nta kibazo. Kadabushimana. Urana marira wagira ngo. Wajunganirize nanjye rega nk'inshuti yawe nta kibazo. Inshuti. Yeah. Urabizi ko abantu bose tutameze nkawe ariko
uramfasha unsobanurire turi kuvugaho ariko. Yo, the father. Drone yabimbwiye byose. Yabuzwa n'iki? Come on, Nana. Drone turi kuvuga hangana impanga yanjye. Kandi rega nawe udashaka yuko bigeraho hose ho uko wanyuze gusama ibibazo wari kwiyumanganya inzu yose ntiyuzuza umuvu w'amarira. Utangiye gufata imico ya Kentayi nawe. Ngo nawe urakabije kabisa. But seriously, gerageza ugabanye ibintu byo kwigira naragowe. Erega n'andi mahitamo umuntu aba afite boss. Bruce nitwa Bruce. Gabanya izo boro za boss. Ikibazo cyanyu nuko ari bo muhera mutujyana mu buriri. Ubwiyo ndoro ndebye ishatse kuvuga ngo uwo se waguteye inda we yari boss wawe, right? Just kuvuga ngo ntugafute abantu bose ngo bashyire mu gatebo kamwe. I'm sorry. None sinana. Umvuze ngo nagahinda kugera ryari koko. Kugeza gashize. Ana ukeneye kugerageza ugashaka uburyo urukira gutekereza ibyo wamujama waguteye inda. Kuko ubu wasanga yifitiye n'ikindi cyane. Ntugashaka uburyo icyo wakomeza kwiga kubana nabyo. Sibyo? Nakwifuje ko nanjye mbikora nk'uko ngukuri kubimbwira ngomba kubikora. Ariko ikibazo kimwe kivaho uriya musaza nawe akanyibutsa ko nkwiriye gupfa gusa. Kandi akananyibutsa ko amaraso ya mama wanjye ari mu biganza byanjye. And you believe that? Ibyo nta kintu na kimwe byahindura bro. To you, but me, it might. Iyo abana ashaka gukomeza kurwana ku buzima bwanjye nakabaye nariyotse ubuzima kuko mfite impamvu zirenze ibihumbi zishobora gutuma niyo ku buzima. That's the spirit I want from you. Urakoze cyane. Nagushatse hano sinakubuza kumbe wibereye aha. Uri gukora iki hano? Mama wanjye mumbabarire n'ukuri kw'Imana nagiye n'abasubye urushya ntaguye nta hantu ngiye mubare ntibizasubira. Yeah, why not? Excuse me. No. It's fine. Baguma ngo kwiruhukira ubu ngubwo ngiye kuba ndi mu cyumba n'icyo nyanda kubwira. Sibyo? I'll be fine, 'cause you're my silver lining. I'll be fine, 'cause you're my silver lining. Reka kumweba. Urabizi sindi burekere kukubaza. Iris, nta kintu mfite cyo kuvugana nawe. Please leave. What were you doing alone with that bitch in the room? Iris, I dare you. Disrespect how I'm on time, and I promise you, you're not gonna like the monster I'm gonna turn into. Plus, ntabwo nshaka gukomeza kunyivangira mu buzima, Iris. Iyo twavuganye igihe nikigera uzaza ubikore. Before that time, stay the fuck away from me. And wait for your goddamn payment. Because that's what you want after all. What if all I want is you?
abana kugira inama kuri murangiza umwanya wawe rero. Basi waretse niba ntakubona nk'umukunzi nkakubona nk'inshuti like our all high school days. How about that? I miss you. Ukindinda ukamura iruhande. Remember those? Kuzana ibintu byarangiye Iris. Urabizi neza ko twe tukiri abana. I know, I'm sounding stupid. Kubona umukobwa nkanjye ndi kukwirukaho. But please, stop making me feel like a gold digger. At least, reka niba ibintu tugiye kubikora, tubikore nk'inshuti iri gufasha indi nshuti. No strings attached. Iris, I can't promise you anything for now. At least let's try. Mahirwe gusa. I promise you, nzagerageza bigume mu bushuti zone gusa. Please. Do not give a promise you know that you cannot keep. And I'll think about it. Take your time. Why you second? Just a friendship talk. Are you in a relationship? Yes, I am. Oh. I hope she knows how lucky she is. Say you're gonna tell a little lie tonight. Say you're gonna tell a little lie. Say you're gonna lie a little lie. So I can't keep on pretending in my mind. We don't really even know reality. Lie to me, yo. isi bisazi gufasha n'ibyaye. Ariko put yourself in my shoes. Urabona ntari kugaragara nk'ikigori imbere ya musaza wawe. Gusa none ibiki wanyweye. Ubuse n'iki wabonye gishyashya gitandukanye n'ibyo nakubwiye. Did you know that he's in a relationship? Stop making me look like I'm a beggar. Iyo ukoresha umukobwa bakundana aho kugira ngo ukomeze gukina n'ubuzima bwanjye. I thought we were friends. I thought... Hey, stop those thoughts of yours, okay? Just make sure you're his type. Akubwo kitwara nk'aho ari dem by'urukundo akureba. Cyangwa ushaka ubundi buryo ubikoramo ndabizi uri indwanya. Gusa ntubinzanemo. And what about uyu mukozi wanjye? Hakuzi ko nari nzi ko ufite ubwenge byibuze rimwe na rimwe. None umwuzure wari utwaye burundu. Ubu urabona Bruce ari umuntu wo gukundana n'umukobwa utwite. Wabona ari nawe wayimiteye wabibwirwa n'iki? Hakuru akagoryi koko. Ukumva ko bayohereje kuri yese? Uva mu bujiji n'ubugoryi ukorera amafaranga. Didn't you tell me ko you needed money to prove something to your family? Kubera iki? So no, ibiyobyabwenge wanyweye ni ibi. What do you mean kubera iki? Well, I know why I'm here. Ariko niki cyakubwiye iby'umuryango wanjye? Girl, should I remind you ko we were almost like a family? Mbwira. To cut the story short, ni Dev. Wait. That means I'm a doctor. No, Iris. Hano ntabwo turi kuvuga ku buzima bwanjye. We're not talking about my life with your brother, you know? I thought you hated Dave. I mean, of all people, muri iyi si ntabwo wagakunze irangigera. I pretend. What? Yes, I had my feelings under what you're calling hate. And let's change that quick. So, nakuvuga ngo the whole time wazaga mu rugo uvuga ko ari njye uje kureba. Wabaga urimo kubeshya. Iris, hano twari tukiri ku kiganiro cyawe na Bruce, not me. uzi ko ari umuntu uri kurangisha ahangaha ntabwo nari nzi ko ngiye ibyo bintu bikibaho. rero ugomba kuzajya witwararika usigaye uba muri ino nzu wenyine nawe papa wawe we ndabizi ko wari ufite icyizere ko umubyeyi wawe azahinduka ariko nyine ahangaha bimaze kurengera. ndabizi rega nanjye Chloe ako nayandi mahitamo mfite nta kindi kintu mfite cyo gukora. Yego wenda mfite ubwoba ako ntabwo nagenda ngo nsike papa wanjye ahangaha
Ngimba numva kuba naragumye ahanga ari nko kugira ngo nkosore amakosa yose nakoze. ese n'ubu uracyumva ko ibintu byose byabaye ari amakosa yawe uracyishinza? Ariko that's true. Chloe, ukuntu kose nabyihakana kose, ukuntu kose naganga kubyemera. Ako mama wangishwe n'amakuru mabi namuhaye. Trust me, yataza kuba kuguye umwana nwite. Nakabaye ndi kumwe na mama wanjye iki gihe. Ako wenda maybe wenda uyu mwana wenda azagarura mu cyo mu muryango wacu. Nibigenda uko utabitekereza se? Ibyo ntabwo byo nshaka kumva Chloe. Basi reka dutekereze in positive way. Usa n'ujya gushaka akazi utarabyara umunsi wabyaye bizagenda gute? Haracyabura amezi 7 yose kugira ngo mbyare. Wenda nzaba narabonye akazi. Hako wagira kakubinjije. Ubusa ninde uzakwangaja niyo ndigera mu kanwa? Ibyo byose uri kumbwira nta kintu kimwe biri kumfasha Chloe. Basi ntabwo ushaka ko ngira icyizere. Oya. Uwo muntu yabaye undi muntu nanone atari wowe. Chloe, nubwo umutima utabashaka kubyemera. Akunye nawe turabizi neza ko nta jeza ngiye nyifite. Ibyanjye byararangiye Chloe. Mbabajwe n'uyu muziranenge wanjye ngiye kuzana muri izi nduru. Nari mvuze hejuru nti uwo ngo ntago yaba ari wowe. Nana iki ntago aricyo gihe cyo guta ibyiringiro. Ako wakangutse inshuti yanjye. Mana mu fucked up. Sigaje gupfa gusa. Ngaho nawe mbwira Chloe. Amafaranga y'umukozi wo mu rugo azatunga data anunge n'uyu mwana nwite. Utirengagije nura muvandimwe wanjye w'unyaka amafaranga nkaho ngende Beneri. Gusa uyu nguyu warambaza iki? Azajya aneshereza umutwe mu kazi ke ningera no mu rugo wanjye akomeza anesha umutwe. Ubwo ninde turi kuvuga hano? Hello? Oui. Kari mu cyumba cya Dori ni hejuru ya garderobe. Sawa urakoze nawe ijoro ryiza. Bruce. Mu mitwaro ndi bwikorera uyu nguyu ntabwo uri buze kuzana. Shagabanya kwigira ntituvugira mu migano mbwira. Umva Bruce yamara ashaka kunyigira inshuti ku ngufu. Ubanza ashaka no kuntereta. Ariko injizi z'abakobwa musa nk'abasazi. Ubu kuba umuntu akoretse umutima mwiza uhita wumva ko ashaka kugutereta cyangwa ko hakuze ko wakomeretse we. Wake up and hustle. Bliss ni boss wawe, nothing else. Kuba akoretse ko akubashye ntabwo bivuze ko akunze nana. I thought you would could have done it, Joshua. You must say off yawe. You know I'm at a lady's hand. Hari umuwakimenti wambwiye kumukorera. Afite gahunda ari bugemo. Anyways, it's a good thing yuko abisahari. So, yaguherekeza? Yeah, I think nanjye nta gahunda nari mfite. Nagari ngombwa Iris. Najyana na nana. Why? Ntuvuze kuri ubu udahari. Look, what I'm asking is, kuki udashaka kujyana na Iris, ushaka kujyana na Nana? And my answer is, ushaka kujyana na Iris, sinjyane na Nana. Ako njye mfite akazi kenshi cyane ahangaha wajyana na Iris nta kibazo. It's okay. Turagenda akazi karangiye. Uribuka ikintu cyo kuzanya hano? Yeah, yes. Yes, doctor. Yes, doctor. Ntutume mufata nabi kuko you know I can. Yeah, ndabigusezeranisha. Muri gari igihe yakurikiranye na cyangwa umwana agakurikiranye nakuru. Iris,
mu byubahiro byose mbagomba ntuzongere na rimwe kuvuga iryo jambo muryoherwe. ako nawe hari uburengereye nisanze umunwa wanjye wafungutse nuko nanjye sinzi uko bigenze. Boss, mufite akanya se tuvugane? Oh, I'm sorry Nana, nuko nashaka kugenda n'uriya mukobwa ngo ni Iris. Bako murabizi ko muri kunyirukanisha. Simunda gutanga ama promises ko mba mbizi yuko nkoresha imbaraga nyinshi kugira ngo nyasohoze. Gusa I promise you now ko nta muntu uzakwiruka nahanga mu gihe nyihari. Unless you want to quit. Kubera iki? For a stupid question. Size mu nzu ngushyize mu byago none ndimo ndabo umugabo ngo mbikemure bikaba ikibazo. Cyangwa nayo yuzi kubana n'abantu bafite inshingano. No, Nana, come on. Nukuri I didn't mean. Uko bisohotse siko nashaka ko bisohoka Nana, please. I'm sorry. Ntabwo ngamije kuvuga ubwo buryo, please. I'm sorry Nana. Okay. Damn. Spending time far away was never what I meant to do for us. Even though you're okay, I wish that I could give you all of me for you to save. When it gets dark, I'll take the blame for what we are. I'm not sure calculate in the equation. Spending time on my own. Oh, you're never there to answer on your phone. Even though you're alone, I wish that I could hear the words for me to carry on. To get me home to where I belong. No, I'm not sure that we can keep getting robbed of emotion. Bide our time and proceed to calculate in the equation. All this time that we bleed to keep getting robbed of emotion. Lives fly by as we proceed to calculate, solve the equation. It's never what I meant to do for us. Even though you're okay, I wish that I could give you all of me for you to see. I'm not sure that we can keep getting robbed of emotion. Bide our time and proceed to calculate in the equation. All this time that we bleed. Keep getting robbed of. I'm sorry. Ntakoze mwakoze ariko. Nana. You need to stop ibintu by'ibyubahiro. Ngusabye imbabazi. I'm sorry kujya mvugiye hariya hanze, okay? Kanjye mu kazi kanjye. Kadabushirana. Suzanye n'agahinda kugeza ryari? Nubwo bizwe bigira ingaruka kuri umwana utwite.
please. Okay, look. Ndabikora ndakure kugende. Gusa Nana, uze gushaka umwanya we wenyine. Wicare wenyine wiyemeze ukomeza ubuzima. Okay? Ko mu buzima ikintu cyose utahindura. Umukwiga kubana nacyo ukabyakira. Look. Uri umuntu mukuru ibibazo byose uhura nabyo. Ko ibyo ubona gerageza gushaka ibisubizo apana kwicara gusa ukaheranwa n'agahinda kabyo. Nana, niba wiyemeje ko ugiye kuzapfana aka gahinda, iyo umwana akavukana ibindi bibazo tutanazi, be my guest. Be my guest. Can you please help me? Let's talk. Ese ntugishaka urukundo rwa mama wawe ku buryo wifata ukadusiga mu nzu ukagenda ngiye na so na murumuna wawe? Mama nuko ndabakunda cyane. Ako nari nsigaye ntaninze, sometimes papa akaba yicaye anegereje, rero byari bisigaye bimbangamira. Gute umfatira umwanzuro usubire kakitiramo? Mureke ajye yifatira umwanzuro atatubwiye. Uzambona sha. I'm sorry, Papa. Okay? Hey. What? Ari ngiye na so ninde wazanye iki kiganiro? Ubiki yakose mama ngoso. Si mama kuki bagize umukecuru wundi? Mbona nanjye ukane ko kaba kanyoye buriye. Uziko nari ngize ngo ni ikindi. Ese usanze muri stock bimeze gute? Mujyana nzi ko tugiye kuza. Reka da papa. Ngiye stock yanjye ihora ifunze guri kimeze neza. Ariko se undi mumfata gute? Siko wagira ngo usigaye umisha. Se hagati yanjye na papa wawe ninde mukundana cyane? Okay, banza bitabo umuntu. I wanna go down and watch it fall down, down. You give me the green light, speeding like there ain't no stop sign. My eyes set on the prize, yeah. I wanna go down, I wanna go down. But damn, it feels good when you jump on it. Scars on my chest like you own it. You can have my last name if you want it, if you want it, if you want it. Yeah, girl, we don't even have to stop it. Take you higher than a real rocket. You can have my last name if you want it, if you want it, if you want it. Yeah, your body's out in motion, like a Mona Lisa come to life. Pin you on my wall and pull you back down. Watch you slide down. Let me drink you in. Oh, selfish lovers drink for free. Spin you around my glass and watch you fall down. Pull you back down. But damn, it feels good when you jump on it. Scars on my chest like you own it. You can have my last name if you want it, if you want it, if you want it. Yeah, girl, we don't even have to stop it. Take you higher than a real rocket. You can have my last name if you want it, if you want it, if you want it. Damn, it feels good, good. Damn, it feels good.
Oh, so good, so good. So but damn, it feels good when you jump on it. Scars on my chest like you own it. You can have my last name if you want it. If you want it, if you want it. Yeah, girl, we don't even have to stop it. Take you higher than a real rocket. You can have my last name if you want it. If you want it, if you want it. But damn, it feels good when you jump on it. Reka nanjye mubwire inkuru zacu n'aba Doreen and then muze kuruhuka baze gukomeza neza wewe. If you want it, if you want it. Baby, you smell so good. Thank you. Jesus. You two should get her wrong. nubwo wari kwitinzaho umunota muri saro man. Then get her wrong nigga. And not under this roof. Because I can't support that noise again. Whose noise? I don't know what he's talking about. I'll be in my kitchen. Do I make that much noise? I don't know what you're talking about. Babe, I'll take you out. What do you think? What? If I ever say no to that, dump me. papa et mama ngiye kubasiga rero agiye kunsohokana. wowe ni ariko It's okay rata mashidi. Ahubwo urufunguzo rw'igipangu nararutaye. Okay, kankwereza urwanjye nta kibazo. hanyuma uraza gutaha gute? Ntabwo ndi butinde gutaha kandi niyo natinda nta kibazo. Abantu tubanye mu gipangu banyingurira. ubwo nzagucurisiza urwawe. Okay dad, thank you. Ngagenda witegure rero. Wambare neza. Okay. ni umuhungu. Bye rata. Okay mama. ubwo urabona itama ryanjye riri bitovu cyangwa se rirahanda? uramuhereza beef burger hanyuma njye uraza kuma Beef steak. n'ibyo ngibyo ndumva. Thank you. Take your time. yashanya take your time. murakoze ntabwo ari yagije. What? Kandi baby turi rero tuzagusaza. hanyuma kuzwa ntureba. uyu nushaka kunyisariza. Babe, are you okay? Yeah, namunda gusa. I thought it was supposed to be tomorrow. Ejo abiki? Natume mbivuga se kandi tugiye kurya. What did I do to deserve you? I mean, how do you remember kandi njye nyirabyo binshanga? How do you do that? I just love you. Will you marry me? What? Don't tell me kona gonna ufite kungira umugore. Ndayifite babe. Why would you even ask that question? Babe, you're my answered player. Don't
Don't even hesitate on that again. You are my wife. Nana? Another prank again? Baby, you're so beautiful, beautiful. You don't have to feel no pressure. Baby, it's karibu mu buzima njye nawe, without protection. imbaraga zanjye wazimaze baby ndeka nisinzire. Bas, one more time. What? Njyewe sindi robo. Baby njyewe I'm not like you. Nubwo ndumva ngiye kwipfira. I know you're hurting, babe. Si ngombwa kubihisha. Ntabwo ndi kubihisha. It's just that whenever you're around, I don't need anything else. You actually do. Baby, please don't go. I promise I'll be back in a minute, right? Nari natekereje ko twagombaga gusengera hamwe. Nimba nje gushimira Papa God ko yakumpaye kandi kama ibirenze ibyo nayisabye. Actually nanjye mpora nshima Imana yampaye Yesika mu mana n'umukobwa mwiza nkawe. Hope ntuzibagirwe ko mu ijuru ufite ingororano zo kubona yakijwe kubera wowe. Nshima Imana buri munsi ko waremeye Yesu akaza muri wowe. So Nindi kwibuza ukuntu nibagiye kunzanira ako kana shokora. Kumbe, you always remember when I needed the most. I will surely appreciate that compliment. Thank you so much, babe. And nazanye iminsi itatu yose ndabizi ko umunsi wa mbere ari umunsi mubi kuri wowe. Ariko ni byiza ko iminsi itatu yose uyirangiza. Ejo nzakuzana ice cream muri break time yawe, sibyo? Ntabwo nakubuza nubwo nateruye kare ndabizi. So, reka dusome ijambo ry'Imana rero and dusenge and I go home. Harya ntabwo warara. However much I would love that, ariko tugomba kuba mu buzima Kristo adushakamo. So that's the day wasamiyeho inda. Yeah. Niwo munsi narwishigishe. So ntabwo ndi kubyumva. How did he even deny it? Ese ko uri kumbwira inkuru za sister wawe gusa we nazawugira? I know it might sound crazy, but ntabwo ngewe nigeze nkunda nawe na rimwe. Biratangaje. I know.
And that's why I always talk about my twins relationships. But ngakomeza unyibwirire ni gute yaje kwihakana umwana. ntabwo nzi ikintu cyamuhinduye neza kuko ikintu nzi neza ni uko Chloe ndapfuye. yikuremo rero Hako wowe warasaze. Gusa nyikuyemo ikamitana cyangwa nyikuyemo sinzongere kubyara. hanyuma se uyikuyemo bikagenda neza bigenze neza future yawe yabiri secured umuryango wawe urinze igisebo nawe utiswe baby mama. Ibyo byose uvuze umva biruta ubuzima bw'umuntu. Hako se nuwuhe muntu urimo kuvuga hano uwo ngo yari haba umuntu Chloe nge nta kubeshya ntabwo ndi nanazibaho ngaho niba uzi neza yuko wiyemeje kubyara iyo nda shaka kujya kubibwira so cyangwa nyoko niriyangirwa mugabo itazi ukoresha protection or pull out. Chloe, I'm sorry. Okay? You're not. Chloe, nuko Imana mbabarira. Mbabarira basubanze umeze akanya maze nakeze kuri ibi bintu. Mbone gufata umwanzuro muzima. Akora business ariko umwanzuro wose uri bufate. Ugomba kubana nawo from today till you die. And do you think I don't know that? So, what the hell are you thinking of? You're not one of the Kardashians. Uri umukobwa kamanzi for God's sake. Uramfasha ariko ngo nsobanurire. Mbabara wibyara uwo mwana kubera ko ntabwo nshaka kuba anti udafite ikintu amaze. Chloe, itarenda za guhamagara. What do you mean? Nari reka wenda mbisubiremo. Nani mvuze ngo itarenda za guhamagara best friend. Shinguka ngaho ugende. Nana, shaka utandukana. I mean, we are not working. Nana? Nana, are you there? Nana? Basi se baby namenye icyo nzize. Nah. It's not about you. It's about you. I don't want to be in a relationship anymore. Baby ndakwinginze mbabarira winyaga. Ndakwinginze basi ntabwo nzongera kugutesha umutwe. Baby ntabwo nzongera kugutesha umutwe, ntabwo nzongera kugukunda cyane. Ndakwinginze winyaga. Nta nubwo nzongera kukwita amazina yose y'urukundo. Baby please ndakwinginze winyaga. Niba hari igihe nigeze mbaho mukeneye. Kigiye nicyo mukeneye kurusha indi minsi yose. Ndakwinginze mbabarira winyaga. Baby. Hello? Mama. We Kanyana, ni gute nshobora kuguhamagara ugatinda kunyitaba?
akuse mama no mu bukecuru bwanyu uzakomeza unyitekanyana. Okay, ubwo uzashaka undi mama wawe rero utazajya uri kwita kuko ngewe uzaba uri kanyana wanjye. Ese mama ni mu rugo nze murebe? Yego, ahubwo nyaruka. Kanya, umeze neza? Kanya, wikomeza kuntera ubwoba. Mama ndetse gato. Nonse wabaye iki? Mama, I'm so sorry. Kanya, nkubabarire se wakoze iki? Please. Kanya. Kanya, ndakwinginze mbwira. Mama, nukomeza ibi bintu rero ndumva byagenze gute? Mama nsezeranya kuri mumbabarire. Kanya na mwana wanjye Mama ndatwite. Nana uvuze ngo iki? Mama ubwo nyise nana no wandakariye. Mama ndakwinginze mbabarire. Ngura twite. Mama mbabarire. Mama. Mama, mama mbabarira unyingurire nkubwire mama please. See
wambabariye kuko kamugabo cyo nkataha. No, it's okay. Ibisigaye njye na Iris turabikora nta kibazo. Okay. Akoze. Urasa nyagusaba akantu. Nese ntabwo wambabarira ukareka nkagenda basi ukazabimbwira ejo. Let me drop you home. No, it's okay. Ndatega moto nta kibazo. I insist, Nana. ariko umwana w'umwega nagorwa koko ubu Bruce uranze ubaye icyasha. Wait, are you okay? She's not. None umujyanye he? Umujyanye we? Nose wabugoroye umuntu atameze neza bamujyana mu rugo cyangwa bamujyana kwa muganga? Actually, I'm taking her. Oh my God, this. Holy fuck. This is ladies' business. So fuck off, G. Okay. Nta kibazo reka tujyane. I told you. How be Celeste? Taylor? What? Taylor, what are you doing here? Iris, uyu mugome muziranye gute? Wikigira isasu nawe. Wari uzi ko ari wowe wenyine uziranye n'abasore b'iboga? Iris, nsubiza ikibazo nkubajije. Gusa wikigira isasu? He's my cousin. Nuko atajya mvugisha. Nizere kubizi ko ari inyamaswa ariko. Ko numva tutari kuvuga umuntu umwe. Ariko ubwo ari wowe ubivuze. Njyewe I'm always on girl's side no matter what. So, wanyamaswa uyu mwari wamukoze iki? Babe, wamwe mwanya ngusobanurira. Babe? Oh my days. Is he the father? Wakibwa we usigaye utera abakobwa b'Abanyarwanda kazinda? Waragize ukanabihakana? Ku muntu ni mugari koko. Iki kibguzi ukuntu ababyeyi bacu birirwa bakiratira abantu. Kumbe nacyo ni inkozi y'ibibi. It's not what you think. Ziba, uzamarira uyu mukobwa yirirwa arira. I'm so sorry. No, you're not. Maybe you are. Wenda kubabariye Bruce namwegukana. Was that out loud? It was supposed to be in my mind. Nana, bari umwanya ngusobanurire. Wenda wanyumva. Ubu kandi waje witeguye ko bari guha umwanya bakakumva. Yeah, I think so. That wasn't a question, motherfucker. Now, the question is, wari ubizi ko wateye umukobwa inda wamara kumwihakana mama wagahita yitaba Imana on the same day? What? Fuck me. Yo, yes, fuck you, cuz. Rero, mpumbye kabiri n'igice ntakiri kukubona hano wahenewe. Tiwaye. Kuki wagiye ukansiga? Oh my days. Are you even serious? Umaze kwitapagura nuragurika nk'injugu ubizi neza ko uri bumuhe umwanya mukavugana? Basirika nsobanurira impamvu yagiye akansiga. Byonyine gusa. Impamvu se niyo usibye ko ari ikigoryi. Cyakora iyo nyoka bakiriwe. Ubu ngubu abakwisha. Ubu kandi ugiye kwitwaza ngo what the fuck? Is it true? Yep. Jesus. I'm sorry. What? I'm sorry for what? I think I can to be a monugo. You guys have a lot to talk about. Iris, bahora basubirutse kunsigana n'inyamaswa nganjye nyine. Birasaba ko inyamaswa tuyiha umwanya ikivuga ibigwi.
ariko jokes aside ugomba guhihe n'umwanya ukumva ikirogotwa cause he might have a point. Apana uyu munsi basi. It's okay. Take your time. Wait. What is it? Habaye iki? Ameze neza nta kibazo. Iris, she's like my sister. Kandi wakoze cyane n'ukuri. Ntari bikabisa. Ubwo let's meet ejo ku mugabo turwanira. She's not that bad as you say. Ubu mwirwa munkaraga mu kanwa buri munsi ngo uretse sha uzambona banza ukiri izo stress zawe. I'm sorry. Just get well soon. And harya witwa? Crow. Ashante. Uze kugerageza uganiriza uyu mwari ashaka ukuntu yaho umwanya uramujamo. Uwe mujama. Oh. You ain't gonna tell your sister? Snitch. Kanarenge ndabona bigoranye angato. So, what is she talking about? Tyler. Wait. Akoze iki? Is he back? Kanjye kuryama ndananiwe turabivugana ntagutse. Umva nta hantu uri bujye mukuru. Nyuma y'igihe kingana gutya twibaza amadayimoni yafashe uriya musore none agarutse mu buzima bwawe. None amahirwe tuyiteshe. Nkwibutse ko uwo muhungu uri kuvuga ari utumye mbana na papa wanjye gutya. Nkwibutse ko uwo muhungu uri kuvuga yatumye mama wanjye ava mu buzima. Tyler. Okay. Let me help you rephrase this. Impamvu mama wawe yapfuye n'impamvu papa wawe yabaye kuriye ni ukubera amakosa yawe nana. Rero niba ugifata amakosa yawe ukayashyira ku bandi bantu, you won't move on. Okay. I'm not saying ko ari we wishe mama wawe, ariko gutwita kwawe byabaye imbarutso y'ibi byose. So, are you going to sit here and continue judging others? Cyangwa umukobwa ujijutse ujye kuvugisha Tera. Ikindi, nkwibutsa ko Tera ajya kugukatira ntago yarazi ko utwite. Yakatiye nana. No this one. Nanga njye uri kuvuga ibintu by'ukuri. That makes both of us. So you decided not to tell anyone? Not even your girl, bro? Come on. Ishyimo kimo cyanjye kaza. Cyakora wanga ndakumva kazi. Gusa we ntago nzi niba ari bukumve tu. Uriya mwana yaciye mu bintu bikomeye cyane. Ko ngeyo nza kubica mu biriya bintu mba narabunaze. I know. I fucked up bimwe byatanje. Wari wabase sha. Atarakubwira ko yamuva inzoni. Na Bruce yari yako atamworoheye. Bruce. Is in the picture like fatirana man, fatirana izi societe zacu zihinduka. Awame. Ndacyari hafi cyane ukuri. Do you want me to come back? Zihinduye imirishyo da. Taylor. Chloe. Long time. I missed you. Can't say the same. I'll be lying. I totally understand. Nana. Come back and muganire. No, it's okay. Nachozi kumanga. Tera umubwize ukuri. Yeah, I promise.
Babe, what are you doing? And waje ryari? Ntabwo wumva ko uri mu kazi? ndahereye gusobanurira ubwo. Okay. Uri gukora iki? Ndi gukopakupa. Babe, I'm cooking. Nyine nuko. Okay. Why? Okay, nahuye na none asohoka. Aho kubyuza ndavuga ndeka nzi gutegurire. Ariko nana yasize ateguye. I'm sure she did. And ntabwo ndi suppose gutekera umukunzi wanjye ibyo akunda. Babe, uzi uri kumanukira ariko. How? Babe, birarara bindi mudarandi kugutekereza so. Ndabyishimiye. Okay, mfashe iki rero? Give me a kiss. Huh? Yeah, give me a kiss. Niyo motivation nkeneye. Okay, ngaho mbwira ndakumva. Na uriya munsi ngo uhamagara. Ngaho mbwira, can I trust you? Icyo kibazo ujya ukibaza abakobwa man. I know. Biba byanshanze man. Mom's dog called. Wait, is she okay? How could you utega amatwi mwana? Okay, my bad. Mama afite iminsi 14 yonyine. We no kuvuga ibyumweru bibiri gusa. So, we're going to be our friends in it. Yeah, I guess so. You guess. I'm sorry. It's not your fault, bro. Gusa uburyo bumwe bwonyine wari bwo kumutabara. Birasaba kumuhereza impyiko kandi muganga ambwiye ko byizeje 100%. At least combine nawe mu minsi yanyu. Mfite graduation kwa gatanu mwana. Ndakora igisabwa cyose niba ashaka iwe kumuha ubuzima bwanjye. Hajya ubanza wumve. Ngiye gufata risk mbikore. Gusa ugomba kunsezeranya. Ngiye gusaba ibintu 3 byonyine. Ndayikumana ishobora byose. Izo umutima wanjye ko byose nabikora for my mom. Icyambere. Ntugomba kuzajya umuntu umwibwira. Habe mama habe na nana. Ugeze igihe muzamuri mu rugo mumeze neza mwembi. Fuck that man. Sorry, meze neza. Icya kabiri. Ikizaba icyo aricyo cyose uzaho umugabo ntuzeuze ibiyobyabwenge uzite kuri mama. Nseze nicyo kintu. Icya gatatu. Nihagira ikimbo. None uzambwiye ko namukundaga. Bro, none uzaza kubimubwirira. Promise me. Just promise me, man. I promise. I'm very sorry, T. Ako basi wari kubimbwira nkabimenya. Mbabare nana. No, it's okay. Ubu basi mama ameze gute? Ngo bari mu rugo impyiko nkiri kugenda imenyera. Nzaza kumusura vuba ngaha. Yeah, she'll be happy about that. Kamya kagiye kwa n'umuzukuru we. About that. Yeah, I know. Nicyo uzi. Brice. Ariko Iris mana yanjye.
ubwo nanjye nyine urambwira kugira ngo ubabarire kuko nakubwiye ngo guma aha ngaha bakubwire urabyanga rero wimugora hakurashya we umura n'ubundi nabyumvisha rata politi imana izamukiza neza. Thank you. Shaje ngiye mu ndeke njye kuba ndyamye ndananiwe. Ti. Thank you for coming. Urakoze rero nana. Yes, boss. Oui. Bite kutambwiye uko umeze? Mvuko nakaje niko nahise nsinzira nkanguye nawe akakanya. Oh, I'm so sorry. Nta kibazo. Ibyo naguteguriye se wabibonye? Mva musore rata nikakuruye kaba kari kundihanje. No, it's okay. Ahubwo se, can I see him tomorrow? Okay. Nta kibazo. Okay. So bye now, ejo. So thank you. Good night too. Nise ratubona umunsi naribwiye ibyana bitazansarira. N'ubu ngubu njye nagusariye no kutabizi. Akundi ujya wireba muri mirwaro ngo ubone ukuntu usa nabiki. Ayiwe, ibaza umunsi narigwiriye. Nari gwaho gatoya. Nzangusohoka ntuje kuryibira n'udutaduce kwa kibonga. Tugura ubushira n'akajerekani kose. Harya ubundi ubwo bagira ikigage. Ejo we nagiye gusogongeraho murana Jane. Njya kumusohoza. Ndikunuka mu kanwa. Noneho niba ari ikintu kibabaje ntuzajya gusuza umuntu wariye tungurusumu wariye ibishyimbo cyangwa wasogonge ayiwe yanaruka. Narasongo kenta. Nk'umuntu agwaye ibiceri byinshi kabisa bihagije. Wakomeza ukaba umuzamu? Hari umurage narazwe nabyo se. Reka. Umuntu ibiceri bya danje. Nahita nsohokana Jane. Ako Jane yavuye mu murongo ubu ni wowe urigezweho. Ikibazo rero wanyemerera umukire gusa nahita nkusohoka tukajya kurya ubugari n'inkoko. Ubwo wikundira umutsima cyane? Byanyabyo kuko nanawomerera bunguri. Umva. Ndagusabira uruhushya mu kanya harano ndi bukujyane tukajya kurya. Aho kugira ngo mbeshye ibiryo wambeshye ubuzima. Nanjye kugira ngo nyine nawe nakina niyo ntuza yawe. Kiwe zikurebye. Siko mbona mwishimye cyane. Mwaramutse mutese. Ubwa mbere mubonye wishimye baguteye indi. Abasore b'imizi n'abatanu gutera igishoro kunze yarangiye. Akuze kenta. Sura mwana zazagiye ngo njya nganiriza. Kweri se ejo ndazancomoka nk'abandi. Uramwana nazo tuzatwirwana. Kuko ngiye ni ibintu byo kurera abana n'ibyo ari superieur. Nako kubajisha. How did it go? So very good. I told you. Yeah, wakoze cyane ubwo. Tsimpaga munyumvishe ko nize. Namwanganya muri mirwi wanyu. Sure. Don't forget to breathe. Cause every poison word that's on your breath makes me hate the smell of cigarettes. So breathe, just breathe. They say that what you give is what you get, but I don't see how you could handle this. So Urandeba ikize? Waramutse papa. Mwanyemereye se?
uyu munsi usurirwa na papa hari wenda kuntuma nuko njye nashaka kugenda kuva ryari se usaburuye nashaka kugenda rero nashaka kuba nagusigira urufunguzo rw'icyumba cya none tururangaje se hari ikintu wenda gukuramo bivuze noneho kuri bwirwa nta hantu uri buke ngo wenda urahanziritse I guess I let you take the best of me, but I just pushed it down and let it be. So, see clearly. I hate the fact I've gotten used to this, but Harigenza gukanda umunsi umwe shaka ubwanyu ukagushiramo. Buretse kwigira inama ariko kubanze wumve. Taylor hari boro yapanze kandi nawe ugomba kuzamo. Taylor? Wabonye uzi kunanswa Taylor wari? Oh. Ikese ko numva igiye kuba ikigugu. Taylor ni boyfriend wanjye. What? I thought you and your... It's a long story. Hanyuma se wowe na Taylor kuze wawe muri gupanga iki? Kuze? Kusobe kuba kubwe ko ari long story watuje. Iris, nawe negereje. Gusa nawe buretse kuva muri mudori wari wanabyutse umeze neza. Okay. Muteze yombi. Tujya kujya gusura papa wawe. Ndetse Iris, ukirango ntabwo nabyemera. Ntabwo nshaka ko mubyicira rimwe noneho n'ibyari bihari. Nge nzabyikemurira ubwanjye. Ariko I think you're wrong. Ko turabizi ko papa wawe nawe ni mucano waka. And we both know ntago ari umuntu wo guhinduka. So wakabaritse bakureba ibyo bapanze n'undi nibyenda ko bikuruta uko bimeze. she's a part of the plan. Chloe. I'm letting you go this time. Oh. Just don't forget to. nangiye kuvanga umuntu yiwanjye ariko ubwo muzanye n'iki kirombo gwari impamvu. Papa ntabwo tuzi ariko ntabwo ndisusha. I've got this. Papa nana. Amazina nyine yitwa Taylor. Ninjye atayinde umukobwa wawe. Ako mana yanjye koko. Subwo kucyise mu guhera kuri ibyo bintu. Oya mureke. Komeza musambanyi. Nje gusembaza ndetse no kugira ngo ariko abana b'ikigiye ko mutagira isoni. Nkuguri kuri gutwiki. Wowe urifata ukangiza ubuzima bw'uyu mwana w'umukobwa. Warangiza ukanatuma mama we apfa. Abigenderamo. Papa, reka buri muntu wese avuga ikimurimo. Kuko uremerewe natwe niko turemerewe. Turakwingenza. Niyo mpamvu wambariza ngo nirirwa hano. Okay. Reka mbareke mukomeze ubusambanyi bwanyu. Mukareka amasige nze. Ndabizi mbona yaza kuba gihari. Ntabwo byo kwakomeye kugeza hano. Baramwishe rero. Ukamye hasi hano gusaba imbabazi nyine umukobwa wawe. Ubwo agahinda twaguteye. Nta kosa rimwe kuri nose ritababarirwa. Ndakwinginze mutugiriye impuhwe n'ukuri tubabarire. Papa turakwinginze tubabarire n'ukuri. Papa ibintu byose nasengeraga bitangiye gukunda. Ako nta kintu na kimwe nshobora kugeraho nafite urukundo rwawe. Papa ndakwinginze mbabarire. Ndahiye ku mfura yanjye mfite. Ntabwo nzongera n'umunsi n'umwe kubabaza. Tubabarire. Nana warambabaje. Birenze uko kwinginga kwawe kwamvura ibikomeza. Turabizi mubyeyi. Ari gahunda zose mfite ku mukobwa utazemo nta kintu nabandi gukora. Nabandi kubakira ku musenyi. She brought a stain. She's a stain. Ariko byose n'amakosa yanjye. Ndakwinginze pfukamye ku mavi yanjye. Utugirire impuhwe. Basi ikore kara amaraso yawe.
bikora umufasha wawe ari kure. gahunda mufiteho ni iyihe? mama arava muri check-up mu kwezi kwa 12 asanga amaze gutegura ubukwe maze ndabona umukobwa we nishimira cyane anakunda cyane umva naho rimwe cyose cyanjye, ariko mu gihe ntabwo byose nabikora utamuye umugisha. Ariko abandi nabyo bari bazi. Niyo mpamvu ndi hano umukobwa wa mbere umufasha. Ndagusenga ko mu gihe cyose nkiriho nta mara y'umubabaro uzongera gutema konta y'umukobwa wawe, birahera ku buzima bw'umwana wanjye. Kanyana, urareka umukobwa akomeza gupfukame gutya? What? Papa wamuhamagaye gute? Kanya hasi wagomba kumuhoberera, eh? Ese ntushobora kurekera umubere umukwe wanjye sha? Rekera umubere umukwe. Papa nari mukumbuye cyane. Ndanze. Waretse ngarambika umusaya ashaka umukwe wanjye, eh? Kanyana mwana wanjye, umbabare kuba narakubera umubyeyi gito. Papa nta kibazo, papa narakubabariye. Akoze ubundi ngenda kubabara gute kandi nta n'ikintu wigeze unkorera. Papa nta kosa wakoze, nta kibazo narakubabariye kandi papa nkusezeranije ko nta munsi n'umwe nzongera kukubabaza. Urakoze. Papa ndagukunda cyane. Nanjye ngiye kubonana na Kentayi twari tugiye gusangira ubugari ubwo muraza kumbwira ibikurikira. Ariko se buretse ntabwo wareka ngo umubyeyi abanze asubize umukobwa yuko nawe mukunda uko mbizera bikumbuye cyane. Ibyo bazahora babyumva kenshi bana. Kanjye kwibariza Kentayi ukuntu nazatsindira Bruce. Rega wa mubyeyi we ukunde bangaha nizirika kuri uyu musore ariko yanze kunkunda pe. Mubyeyi nanjye rero ndumva nabangiye ndakeka ibisigari by'umuryango. Akoze cyane rwose umukobwa wacu muruhuye umutima. Ninjye uruhutse. Ubwo bwaribwe na Kentayi se ntiwandindira tukabusangira. Inshuti of course. Duva twa parking tukagenda rero. Tukajyayo. Wow, sorry nabyo nabwiye. Nabanje guca kuri yanzu mwabagamo. Umuntu yiguze rero nyemeye kumusubiza amafaranga yabahaye. Winzura amazina ya papa nana. Urizo kayisona byinshi kuzwa bwanyu. Kanya, uri mu biki? You did that, yeah, you crossed the line about 1,000 times and I did that.
Yeah, I stayed a while, tried to make it right. Cigarette. No, I never smoked, but my heart is broke, explosive. Stressing for that old thing back. That initial love, all the goosebumps, those flutters in my gut, turn into disgust. What a waste of love, babe. I just wanna go back to how it was, lay in each other's arms all day. Send me gifts just because. Tell me where we went wrong. Started out as homies, ended up as lovers. How'd it get so ugly? Can't we rediscover, baby, what it was? Or let's be honest, it was just a lover. You were so romantic, we were picture perfect. So much freaking passion, why we never got it back, babe? It was just a lover. Really wish you didn't push me away. I was willing to try long as it takes. I would never say we were a mistake.